Yeah. Yeah. Basogisi nabwo rero. So hano ndebera ubu igihe aravira mu izo myiteguro ze, kandi dore ko abagore ari bo bageraga guca bakazarira kugira tugereyo. Ariko nyirankotsa. Karame. Sheri wagize vuba koko. Ose wambwiye ngo nambare inkweto nziza ngufate n'agasakoshi. Nyine gira no surabigira amasaha ngahe. Gera yewe. Biraringaniye se. Ndebera. Uzi ko hariya habaga igihe hari abantu benshi. Sanga ubuze n'ibyicaro bihwanye n'uko ugiyuza. Ubwo rero sanga urukuri. Ko ari ndende cyane. Siyo niyo yaba paturo. Na sasa hivi kabisa. Rero ndi kugira ngo warangije se? Ntuya kikaje kwizina ko nidukira nitera ndatunganyumvira koko. Cyangwa tubyihorere. Wanyemereye kurya no kunywa. Ntabaga yabi cyitwa mwa. Gira nyine. Dore ubu rero inyaganyaga ryawe ubu tugiye kuva hano buhumanye. Kamba ndi kugira ngo tugereyo. Mba nyine nkubwire. Mutambagize nkwereke ibyiza bitatse u Rwanda sha. Ukuntu bisiga rero ibintu by'amakaramu byarananiye. Wagize neza ariko ndi kubona uko ne nabi kutegetse ari byo ko wabyambaye. Ngo nambare gutya se? Bambese. Na za nkweto nziza zihagaze. Okay. Oui, vraiment. So utwo dukweto nkadukunda gute se? Ariko wazashatse nk'izifite metero. Kuko ntasunduka. Igitsi wenda amanuka agakora hasi ariko igitsi kikibeyura nka metero. Ntazibagaho. Dore urukwihoma nabi. Nyine itotobeke urukushushanya uko ibitsike baga bimeze. Uko sisi nka bya bindi n'ikimi najya bagafite. Gira neza hano. Mbese ikora suforume nk'iya Beyonce. Reka tundi. Oya. So burya se umuntu apima ni ko ni nko gushushanya umupfu. Okay, bibaye byiza. Ukibitangira naringize ngo ugiye kwidekarika. Rero nyisi wagira niba urangije kwisuganya tugashwekura. Baratsinze panze nituganya ariko nk'umusirimu uragira ngo bajye baduse ko twaturutse mu cyaro. Maze rero shushubi. Ubu ngiye kugukunda ngo kundwa akazi. Yego. Ntabwo nzongera kugutukana impamo y'Imana. Yego. Ariko menza bimwe narabiterwaga n'inzara. He? Ko mbona mbaye nk'agasimba. Mbaye nk'agasimba. Oya, ariko nurenza uraba nk'idayimoni. Ugarukirizaho. Yego nabwo wajyana umuryoko ariko uko biri. Ku munwa nturenzaho utaba nka madamu Samaki. Kumbana nabyo ntazi uko bimeze. Tugenda meze gutya. Iyi mitsatsi nayo mikeyo uzishirina zose ziri kuza hano kamera nk'ijini. Gutyo. Ni impamo ya Mungu menza sinzi nabiterwaga n'inzara. Yo mu cyaro. Impamvu nakubwiraga nabi nkaba ndabisubiye se. Uri uwa mbere sinzi ukuntu wa muhungu wacu abiririmba. Uwa mbere na rimwe na na. Akantu nahashye. Icyo si ni igiki? Kansomeho. Hari ku mugigo kugezemo. Ibi wabibwirijwe nande? Turaca bose duhumura. Ye? Rekera hose. Egoko. Ko bibaye byinshi. Akutsi waho gupfundikira bigumemo. Pfundikira kurya nugira. Uzi ntibirahumurira abantu. Nose si cyo nabiguriye. Baragira ngo tuturutse ibwami ma. None. Gira rero gira. Rizarira ry'abagore mama, urebe ukuntu urashingura ibirenge. Njye kumunwa mbwa ngo ndikire. Nose nabyo kandi ugiye kwihoma. Rekeraho. Tugende. Gira nyine tugende. None se banki turaca kuri banki cyangwa turareka? Oya, uzi mondi yari kigi. Batabona binakaza. Ntacyo. Ari usibye ko ari kwiza isaha banki mondi yari baga iyi ni sheke. Ntacyo. Cyangwa mbigutwaza utaza kubita. Ha bagore ntacyo akagatwara umungu umwo. Ni byanga turakoresha ATM. Ni ngombwa tugende turaca muri bya byuma by'abazungu badufotora. Gitwa vuba niko nawe tugende. Ariko nyamara yihuse yabyaye ibihumbi. Mva mbese. Gira. Ariko ndi kugira manje nkutambagize n'ikiyaga. Ikiyaga? None tuje kuruhuka hariya. Ibi byiza byose nyaburanga. Yewe wanyemereye ko ikintu nshaka kurya cyose ndi bukiriye. Wambwiye ko icyo nshaka kunywa cyose. Urya n'ibitaribwa byose ndishura. Ndya byose. Kibazo ufite ni ikiye? Aho tugendere. Ginegera tugende. Rebera kakabando. Ako jya uhagarara ukomeye dore wambaye neza. Ariko wakomera gute? Si waguha imyaka nk'izo mfite. Anyumvira ra. Nene. Gira. Sawa rujyanye iki? Ye. Ubwo noneho ariko hasi harari. Umukozi ntiwamubwiye. Nta kibazo byose arabishyira kuri gahunda. Sawa. Gerageza nawe utamubwira ko. Ariko nahe. No turagenda ingokoboko. Ako nturi igicucu. Skoro ukuvuga ngo nibagiwe inkoni weza koshu yibagiwe. Mbabaye. Tenda. Kigwa vubuze tugende. Dore iraho ngaho. Aho. Mubwire azakinge. Muri cyarakinga sari yose. Bege wafungesha. Ubwo yumvishije yewe. Gutyo. Kanze gato. Urizimita. Gutyo. Okay. Gutyo nta muntu. Birinduka ndebe. Terabya. Ariko ushatse ugenda kureba nkumbagize impungenge. Impamo ya Mungu meza ntazagukukana. Si wowe. Uzi ukuntu usigaye uranyara mu mayira ukabona abagabo bose amazi ugagiye kurobokayo. Sikumva utangiye kwitakariza icyizere. Oya. Nyine nabyo binjanaga kure bazakuntwara pe. Ni impamvu. Tukiri mu cyaro. Dore kubekwa. Tukiri mu cyaro ntambara biriya bigutiya ntiwabonaga uko naba nanjye bimeze neza nacyo nk'abandi. None ntangiye gucya utangiye kugira impungenge. Ufite impungenge ziki? Aha ntaco ariko gacagamo nyine cyane sinumvaga ku matelefone sinumvaga bari kuguhamagara buri kanya. Umva mbese wimwitaba. Hase reka nkubwire twasangiye. Base wimwitaba wibisha ubwo umunsi naguteguriye. Ega ndabizi n'ubundi bazakunjinjurana. Ndabeshera ubusa. None se twasangiye akabisi n'agahiye, twazangiye ibibi mu byiza n'ibibi, urabona nagutererana koko? Ariko ntabwo uzanterera. Ni ukuri ntabwo naje. Siko wabaye muremure. Ego. Yego. Ni impamvu. Nabaye muremure. None ureba ibintu inkweto rero wambaye nimba ari yitaga ikubenura ikakuzamura. Ariko kanze nigereho ndebe. Ariko none kanambare nanje ndebe iyo nkweto. Ugiye kunyambarira inkweto? Uzi ukuntu uresha? Ego. Wabaga ungereye aha none ahubwo nkugereye aha. Oya kandi urebe iyo nkweto sha. Hase koko niyambure. Gera yewe bukandagiye. Ubwo si ubwo umpaye nirwo. Nirwo? Harya ngo sinitabe? Ego. Sinitabe? Oya. Bari kumpamagara. Ntabyo nshaka. Cyangwa itabe ubwo umunsi birahinduka. Oya reka mbere nabiretse. Cyane twiza sha. Utagwa. Yewe endada. Nese urabona twagenda turi. Anda nahirima. Anda mfasha. Ibi akazi biguhaye koko. Oya. Nakubanaga rero nkabona uruguhenagurika. Nkayoberwa ibiri kugucurika. Katugende. Tunafatanye. Sawa ubwiyo sakomesha. Kango twaje n'isako. Nese urabifata gute n'ikibanda ni? Ariko urukundo ni rwogere. Urukundo ni rwogere. Rusange ndabatarugira. Urukundo ni rwogere. Abantu bana nta nubwo bakira abantu sheri. Ndabizi se. Ariko uko biri kose ziko siwishimye zishasha. Oh bitesha. Mwatwicishije inyota. Mwihangane. Hari ibyo twari duhugiyemo pe. Ambo. Ndashaka ka kawayini. Nkunda kunywa. Ndakazi. Ariko ntabwo ndibuka ngo nako ntahana. Unzanire ndanywa panashe, unzanire kamwe. Wowe papa wanjye. Nzanira nk'akashushu bi. Oya rata wakunda citro. Citro ikonje. Yego. Ntacyo. Banguka tuguhe komande y'ibyo kurya. Banguka. Mbaga numva kwiyawe ari ngiyi nawe uriyemera ugakabya telefone eshatu ku meza ko. Mbaga nshaka ubundi ngo icuri yabari conjya. Sekwatina twakumva mukobwa twagutumye citro tugutuma na panashi na kawayini wabangutse. Shushu B. Karame. Ibi biti byose ndabiguhaye. Naha hose. Mukanya indege neye turahita tumbwira ngo nimbange ndahakweguriye. Kihanganire twatinze. Okay. Iki. Abagabo bagira vuba vuba. Njye nimo mfungurire da. Aha, kwizo ni imyira. Ambo. None se mukobwa. Karame. Ndashaka kurya. Turahari. Hari inkoko, hari ifi. Ngwino unyegere, uracaye zenguruka hari unyegere nkubwire ibintu nshaka kurya. Hagarara. Cyangwa nicare wa mugani. Shara umukobwa mwiza pe. Merci beaucoup. Natwe twabishimiye. Turarya iki? Mubwire. Njye ndashaka kurya inkoko. Turayifite y'inyarwanda nziza. Umva ukuntu nyishaka. Nta dendo zibaga hano. Nazo zirahari, nazo zirahari. Ushaka inkoko? Okay. Nisi dusangire inkoko se? Oya. Njyewe unkorere unzanire ifi. Ifi? Ya. Ikiri yose apana ibicagagure. Oya zirahari. Ndarya inkoko, wowe urya ifi, ibyo bintu turabimara. Oya. Ikibazo ni ikihe? Washaka urye ubisige. Umva inkoko nshaka. Nshaka inkoko yumutse itariho ibirungo. Oya mwumukirize. Ntihajyeho n'igitunguru. Sheri nawe nta nubwo akunda ibitunguru. Muzanira ifi ebana nayo ntuyisiga ibirungo byinshi. Okay, mwibutse. Nta buntu bw'ubucabiranya mbaga nshaka ngo buzeho. Ifu imeze nta bintu byinshi. Nanjye ndashaka inkoko idafite ibirungo. Mbese bayumutse. Iraboneka mu minota ingahe? Iminota 30 yonyine birabibonetse papa. Okay, gera vuba. Nawe genda ufata icyongo. Sawa, murakoze cyane. Okay. Mako gatambaro. Naga serviette harya. Wowe ntago nguha. Naga serviette. Bakimazaga iki? Baragihanaguza amacupa. Oy. Dore nk'ibutse kumwe ibintu si byo mu musarani. Cicika batakumva. Nyazo ugiye kujya kwambika icupa imyenda. Nasiko mbona bikonje. Ariko nawe we kujuransebye. Ibi ni byo mu musarani. Ese ko mbonye ndeba hano cyane ubu ntago yansetse? Ko mbonye anyitegereza hano ntago yansetse? Ibyo si biramureba. Ape. Soma. Nawe ubundi shushu B. Akanda kanywera mu rugo. Twavuye kure sha. Tugomba kujya tukanywa ibyo tutigeze turya cyangwa tutigeze tunywa. Tugomba kubirya tukabinywa. Cyane. Ko tumera ariko tujombeho tubitaneho. Si nk'ibi twari tubizi mu cyaro. Ha! Yeme. Oh. Uhita yimenaho ariko. Wowe si ko wari ukunsomye. Nanjye nasomye cyane. Ego. Ahantu rero ndahakundaga. Hano hantu ni heza. Kuko haratuje hameze neza. Wavuga ko ari akabare karuta utundi ku isi. Ni ukuri. Ntiyababesha. Ubutaha rero nzakujana mu nyanja. Mu nyanja? Uzaba ugiye kundoha se? Uzaba ugiye kundoha? Oya. Mu bwato. Nari nibeshe. Ahubwo rero. Mu bwato. Reka tubanze tubibare turebe ko inkoko ndebe. Akaguru kamwe, abiri, akaboko. Urukubara iki? Ufite umururumba ngo nturahaga. Irya n'ibibabi cyo. Agasenda babaye kari he? Irya barakakuzana aho nyina mu yakabe. Dore ngaka ngaka. Nakabonye shabaze ibintu. Irakurega sheri amata kwica. Nari kwitwara. Bija. Manda. Undebere, ndebe. Ndabona mwiyitaye. Dar. Ha, ubwo urabirigise. Numuteturuka. Nzanira amazi hano. Ariko muzapfa amazi y'iki? Amazi y'iki? Wewe. Nta soni. Ako se muri mu muntu wabagendereye. Watugendere se aha ni mu rugo? Ndacyari mu rwego nk'urwanyu. Zana amazi nkarabe. Wewe. Ako se nimukagira umururumba. Ugiye kuzana amazi? Ndebe ibyo agiye gukora. Ugiye kumugaburira ibiki yatanzeho komande? Nese ko yarambwiye narigize ngo mugiye gusangira. Nyamanza yakubwira icyaje kugura. Genda. Azatuma tutagaruka aha. Genda wagigenda. Akira. Bose koko wagafata. Nguhe. Warushoye intoki. Akira. Amazi genza. Niba babyanze na fanta nyenywere bigenze. Ndebera noneho karabaye. None se wowe bigenze bite? Ndi kwiyama umusaza. Ndi kukwiyama unkure muri ako kanwa kawe. Kuki? Ngo nambaye ibibodaboda, ngo nambaye ibikabutura. Birakureba se? Birakureba. Ibibodaboda? Nyine twabivuze. Mwabivuga nari kumva hariya. Itonda ariko nyine nkubwira. Mwarya amafi yanyu. Egira hino. Ikintu navugaga nta kindi. Mwebwe muragendaga mukagera mu miji mukigira abasitari. Ubusitari buruta nyoko ni ubusitari nyabaye. Uretse tubanze tuganire nawe dore ko mukunda amafaranga kure. Uvuye mu nzira. Ka tubanze tuganire. Ubusitari bwo kuja kwigura mu miji. Ubusitari bwanjye buhuriye he nawe? Genda. Ni heza. Reba ukuntu uba wambaye ibikabutura wagira ngo wabyitumyemo. Ubwo uzamuye ntiwakenyera neza. Ayo magambo yo kukugira ku meza basi mubanje. Burare nje iyo ndebye abantu nk'aba ni impamo ya Mungu numvaga ngize agahinda. Tekereza kugira ngo umuntu w'umusaza nkanje nambare nikwize. None ubona umwana w'urubyiruko nk'uyu. Ngende umusore ntabwo ndi umusaza nkawe, ntabwo ndagiye muri iyo myaka kwambara kwikwiza. Nyine ubugabo buturuka kare. Ubwawe n'ubwawe, ubwanjye n'ubwanjye. Kandi ubu uyu mukobwa nawe aba yakurikiye izo pantaro zigiye kugera ku bitsi. Ariko se yambaye nabi hehe? Umva Soruba, reka nkubwire icyo umusaza uba arambaye. Nyine arambaye ibyo ntabwo bikureba sheri, wakwihangana. Ariko we kuje urorora ibibi. Nimba dukwiye kwigisha abana. Ariko umwana amwiterura. Muraje muricaye muri mu kabari turicaye twasohotse mugiye kuvuga nabi. None hari igihe kigera ugasanga reba nkizo mitsatsi yoroye. Umusatsi utwaye. Ariko nakwiyamye. Ngo nizaba sitari. Ubu ntiwagera n'iwanyu ngo umenye ngo ababyeyi banje babayeho bake. Ubu inzara ishobora no kuba igiye kubagarika. Ubu nawe utangiye kubona ko babayeho nabi. Oya ntabwo nabyivangamo. Abantu baza kurya bikabonanira mugatangira kuvuga abantu ni umunsi ukuntu ababyeyi banjye babayeho. Genda. Nawe genda sha. Genda nawe mzee. Ibyo by'ubusitari. Ntabyo musitari. Nakoroheye. Wantwari kutandeza. Wafatana wowe. Wafatana ahangaha yikineye kujombeka mu mugongo wawe. Ndakubwiye nti ubusitari bwose wajamo. Ndakwiyamye. Menya ubwenge nawe wite ku babyeyi. Umenye ubusitari ko ari ikintu cyo guharanira. Mu ngeri zose. Nta kibazo. Twumvikane nta kibazo. Ndabyumvishije kabisa kandi mbabariza. Sibyo se? Uranyumve? Ariko akanwa k'umusaza shahu ntigasaza karanuka. Sawa rero. Noneho ugisimbuka urebe ababyeyi bawe, yego uri umusitari ariko gisimbuka urebe n'ababyeyi, sibyo? Munambaye neza, musa neza. Murakoze cyane. Namwe muzehe yagiye tuzajya tugerageza. Ako agahungu we nawe urimba urubura. Sawa murakoze. Singwa uresha n'intoki, ata muryoherwe. Yego. Sawa merci. Yego sha. Ngo twari gusangira. Ngo hese? Akira mwana wanjye, akira rwose. Uragenda ukarya mu nzira. Nta kibazo. Ni umuco. Nawe ba basitari bacu rwose. Shushupi. Maze rero natwe ubu twataha. Nkazisiga. Je nditahiye rero. Telefone yanjye fagitire ubwo turabohereza online.